isura irazwi cyane kurenza abandi bagiye bagaragara ku nsakaza amashusho mu bihe bitandukanye. Hari na bamwe bizera ishusho ye ndetse bakizera ko ishobora kubakorera ibitangaza. Ni umugabo wifashishijwe mu gukina filime ya Yesu, ndetse akunze kwifashishwa amashusho ye iyo bari gusobanura amateka y'umuntu witwa Yesu cyangwa Emmanuel wabayeho mu mateka y'Abayahudi. Ariko se usanzwe wo witaga Yesu ndetse ukizera n'ishusho ye, nta wahuriye na Yesu wanyawe twumva muri Bibiliya cyangwa mu bindi bitabo bivuga ku nkuru ye, ndetse ugasanga ni umuntu utizera uwo Yesu nk'uko yakinnye abigaragaza, wabyitwara mute? Yavukiye mu gihugu cy'Ubwongereza, avuka ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka w'1949. Uyu mugabo kandi ni umwongereza wamenyekanye cyane mu mafilime, ukomoka mu mujyi wa Oxford. Ibyo gukina amafilimi yabitorejwe mu ishuri rya Oxford Youth Theatre. Uyu mugabo Brian Deacon yatangiye ibyo gukina amafilime mu mwaka w'1971. Kugeza na n'ubu aracyakina filime. Deacon bisobanura umugaragu mu rurimi rw'Ikigiriki. Yashakanye n'abagore babiri. Umugore we wa mbere yitwa Rurarenska, bakaba baramaranye imyaka 10. Ubwo ni ukuva mu 1977 kugeza mu mwaka w'1987. Uyu mugore kandi babyaranye umwana w'umukobwa umwe, bamwita Rara Deacon. Umugore we wa kabiri n'uwitwa Natali Broshi, we babanye guhera mu mwaka w'1998 kugeza ubu bakaba bakiri kumwe. Mu mwaka w'1979 kandi Brian Deacon yagaragaye akina filimi yakozwe n'abavugabutumwa b'Abongereza. Uyu mugabo agaragara muri iyi filimi ari umukina nkuru witwa Yesu, ahakina nka Mesiya cyangwa se Yesu Kristo wabayeho mu mateka y'Abayahudi. Uwo kandi ni we abantu benshi bemeza ko yahinduye byinshi ku isi, birimo kuvana hirimbuka ry'ikiremwa muntu ubwo yemeraga kubambwa ku musaraba, kuba yarazutse akava mu bapfuye, ari nawe wa mbere wakoze ibyo. Ni bimwe mu bintu bikomeye cyane abakristo benshi ku isi bashingiraho, bavuga ko yari umuntu udasanzwe, akaba yari umwana w'Imana ndetse akaba n'Imana mwana. Iyi filime ya Yesu yakinwe n'uwitwa Brian Deacon ni filime yakinnye agaragara nk'umuyahudi w'i Galileya, aza kubatizwa na Yohana Umubatiza, ahita atangira umurimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza. Yakundaga kubwiriza mu magambo akenshi yiganjemo imigani, ubundi akagaragara aburana n'abayahudi bagenzi be uburyo bwo gukurikira Imana neza. Brian Deacon kandi yakinnye iyi filimi yitwa Umwana w'Imana nk'uko byari byaranditswe. Ibyo bitanyuza abategetsi b'icyo gihe. Muri iyi filimi igaruka ku mibereho ya Kristo, Brian Deacon ugaragara nka Yesu Kristo yarafashwe aburanishwa n'abayobozi b'Abayahudi, hanyuma ashyikirizwa guverinoma y'Abaroma, aza kubambwa ku itegeko ryatanzwe na Pilato. Nyuma y'urupfu rwe haciyeho iminsi 3 yaje kuzuka mu bapfuye, nuko abari baramukurikiye bose bahinduka itorero rya mbere rya Kristo. Iyi filime kandi igaragaza neza iby'ivuka rya Yesu, aho hagaragara umukobwa witwa Maria asama inda y'umwuka wera cyangwa se ya Roho Mutagatifu, nyuma akaza kubyara umwana ndetse akabwirwa ko azamwita Yesu. Uyu rero ni nayo waje kubambwa ku musaraba, ndetse ni nayo wakoze ibitangaza aza no gushinga itorero rya Kristo, nyuma azamuka mu ijuru binizerwa ko azagaruka gucira urubanza abazima n'abazaba barapfuye. Nubwo iyi filime yakinwe na Brian Deacon ariko kandi yayobowe n'uwitwa Peter Skies na John Krish, ikaba ishingiye ku butumwa bwaruka cyangwa se ivanjiri yaruka. Iyi filime kandi ni imwe mu zarebwe cyane ndetse ikaza no ku mwanya wa mbere muzasobanuwe mu ndimi nyinshi. Mu myaka 44 ishize nibura abantu barenga miliyoni 3 ibihugu birenga 233 babashije kureba filime ya Yesu, muri bo abagera kuri miliyoni 117
bafashe umwanzuro wo gukurikira Yesu Kristo nyuma yaho barebeye iyi filime. Muri benshi bifuzaga gukina irore ya Yesu, 45 gusa nibo babashije kugera kuri finali. Ariko n'ubundi Brian Deacon aza kuba ari utoranwa nk'umukinnyi wahize abandi bose. Gusa nanone nk'uko mubize umuntu adashobora gukina filime ari umwe, abandi bagera ku 5000 b'Abanyayisiraheli bahawe gukina muri iyi filime. Tumwe mu duce twafatiwemo amashusho y'iyi filime ya Yesu harimo imwe mu mijyi yo muri Isirayeli, Tel Aviv ndetse na Yerusalemu, baza no gukorera muri Tiberia. Mu kiganiro yagiranye na Hope Media's Open Program mu mwaka w'2016, Brian Deacon wakinnye filime ya Yesu yasubije ibibazo yabazwaga, ibyo nawe wakwibaza ku ikinwa ry'iyi filime. Umunyamakuru nyuma yo kumuha ikaze yaragize ati, muri 2060 bagerageje guhatanira gukina iriya filime, ariko bikarangira ari wowe uhawe akazi, nubwo rwose manager wawe yari afite ubwoba kutari butsinde ndetse akanagira ubwoba bwo kuguhamagara ngo uhatane. Ese wowe nk'umukinnyi wabyize kandi ukanabyitoza, wiyumvaga gute? Brian Deacon ati, nibyo koko manager yarampamagaye arambaza ati, ese urumva witeguye kuba wakina iriya filime? Nanjye nti cyane rwose nditeguye, kandi koko naragiye ndagerageza birangira rije bahisemo. Ibintu byatangaje cyane manager wanjye. Umunyamakuru yakomeje agira ati, ese ni nkizi impinduka byazanye mu mwuga wawe, inziza cyangwa imbi? Deacon ati, birumvikana benshi bari baramaze kumfata nka Yesu koko nyuma yo kureba iriya filime. Rero byari bigoye cyane kuba nakina indi filime ndi umuntu mubi cyangwa se ndi mu rukundo ngaragara ndi nko gusomana. Kubyumvisha abantu byagombaga kugorana. Umunyamakuru arongera ati, usibye script cyangwa inyandiko ya filime, hari izindi nyandiko wasomye zivuga ku nkuru ya Yesu zirimo nka Bibiliya mbere yo gukina iriya role? Brian ati, cyane rwose nasomye Bibiliya mu butumwa bwa Ruka cyangwa se Ivanjili ya Ruka, kandi nkabikora buri munsi, buri mugoroba buruko twavaga gufata amashusho. Ati kandi uretse na Bibiliya hari n'izindi mpapuro zirenga 1000 nari narahawe n'intiti z'amadini, n'ubundi zagombaga guhabwa umuntu wari kuzakina iriya filime, nazo zatangaga amakuru menshi y'ibanze nagombaga kumenya. Umunyamakuru ati, none se nyuma yo gukina iriya filime haba hari abantu mwahuye bakakwita Yesu? Brian Deacon mu gusubiza ati, yego rwose twarahuye inshuro nyinshi, cyane cyane nk'iyo natemberaga ahantu runaka najyaga kubona nkabona umuntu araje akambwira ati, mbabarira ngwino rwose unkirize umwana dore ameze nabi, nanjye nkamubwira nti, oya rwose iriya ni filime nakinaga. Umunyamakuru mu kubaza Brian Deacon ati, none se byaba ari ibiki byakugoye cyane ugereranyije n'ibyo watekerezaga ko bizakugora? Brian Deacon nawe mu gusubiza ati, nkubwiye ibyangoye n'ibitarangoye watangara cyane, kuko nko kuzura Lazaro, gukiza impumyi biri mu bintu byangoye rwose kuko bisaba amarangamutima menshi kugira ngo uzareba filime byizere, ariko nanone kwikorera umusaraba ndetse no kubambwa biri mu bintu bitangoye. Abazwa ku bijyanye no kwizera kwe ku by'amadini, Brian Deacon yavuze ko yavukiye mu idini rya Katolike ariko nyuma kaza kuyivamo akajya mu barokore, ariko naho ntiyaje kuhaguma kuko yaje kubavamo bitewe n'uko yakomeje kujya abona abantu batongana bapfa kwizera. Nuko afata umwanzuro wo kwizera ku giti cye nta dini ashingiyeho. Atariko ibi ntibyambuza gukora n'ibindi byiza mbona mu yandi madini ndetse n'ibyo mbona bifite ishingiro nkabyizera, ariko ntago nagenda ngo ninjire mu idini nkurikize imigenzo yaryo yose 100%, aho naba mbeshye rwose. Umunyamakuru ati, ariko se ntabwo bitangaje cyane kuba umuntu wakinnye filime ya Yesu ndetse akagira uruhare rukomeye mu guhindura abantu batabarika akabahindura abakristo, akaba atagira idini asengeramo ndetse atanizera Yesu? Brian Deacon ati, nanjye niko nabivuga, ntekereza ko bitangaje cyane. Umunyamakuru ati, ese uricuza kuba warakinnye iriya filime ya Yesu? Brian mu gusubiza ati, ntabwo mbyicuza rwose, cyane ko baramutse basabye kuyisubiramo nabikora kuko ni igikorwa cyiza cyivuga butumwa cyafasha abandi bantu benshi guhinduka.
atariko nawe urabibona ko nshaje cyane, ubu byagorana cyane kugira ngo nongere gusa n'umusore w'imyaka 30. Ku bijyanye no kuba yarasabwe gukina filime z'urukoza Sony agaragara muri iriya shusho ya Yesu, Brian Deacon asubiza iki kibazo agira ati: yego koko nibyo byarabaye, ariko ntabwo nari gukina nitwa Yesu, usibye kugaragara mu ishusho nk'iyo nakinnye filime mfite. Bambwiraga ko nakwambara iriya misatsi nari nambaye, hanyuma nkahura n'umukobwa tukaza gukundana, nyuma tugakora imibonano mpuzabitsina, ibitsina byacu byombi bigaragara mu rwego rwo kwamamaza filime yabo ikamenyekana ku rwego ruhambaye, ku buryo abareba filime zabo z'urukoza Sony baziyongera ndetse bakanikuba. Umunyamakuru ati: nuko rero bamaze kugusaba ibyo byose, wakoze iki? Brian Deacon mu gusubiza umunyamakuru yaragize ati: narabahakaniye ndababwira nti oya, usibye no kuba naba nangije izina rya Yesu nakinnye, ahubwo nanjye ntabwo byaba bimpesheje agaciro. Umunyamakuru ati: none se Brian, abo babigusabye ni bande? Brian ati: oya, ntabwo nabakubwira kuko ntaho bahuriye n'idini runaka. Byanze bikunze, iyo havuzwe izina Yesu uhita wibonera isura y'uyu mugabo Brian Deacon ufite inkomoko mu gihugu cy'Ubwongereza, ndetse hari na benshi bamanitse ifoto ye mu nzu. Ubushakashatsi kandi bwagaragaje ko hari na bamwe bamurota bitewe n'uko bamaze kwishyiramo ko ari we Yesu Kristo nyuma yo gukina iriya filime. Ukimara gukurikira iki cyegeranyo, ahari wasanga uri kwibaza nk'uko nanjye nibazaga uti: mbese uyu mugabo wakinnye filime ya Yesu kimwe n'abandi bose bagiye bagaragara nka ba Mariya, Petero, Simoni ndetse n'abandi baba bakiriho? Ndagira ngo nkubwire ko abenshi bariho, cyane ko uyu mugabo Brian Deacon kuri afite imyaka 74 mu gihe yakinnye filime ya Yesu afite imyaka 30. Nubishima kandi nzagutegurira ubuzima busanzwe bw'abakinnye filime ya Yesu, uburyo babayeho nyuma yo kuyikina. Ubundi reka ngushimire wowe wabanye natwe. Iyi ni Rotation Media, naho njye nitwa King Senti. Ugira ibihe byiza.